Nguhaye ikaze ku ijwi rya Amerika dusangire ijambo. Murakoze. Aha muri Texas murangije irushanwa ry'ibijyanye n'ibyitwa robo cyangwa n'imikorere yazo. Ariko Yego. mbere yo gutangira ikiganiro nagira ngo mbanze mbahe mwese ikaze ku ijwi rya Amerika. Murakoze cyane. Reka ntangire kukubaza wowe Jeremy Habumugisha, nagira ngo ubanze utubwire robo icyo ari cyo, ku buryo umuntu ugiye kumva kino kiganiro aza gusobanukirwa neza. Robo ni iki, ikora gute, ikora iki? Biri bugorane gusobanura mu Kinyarwanda buri jambo ryose, kuko amagambo akenshi tugiye gukoresha amagambo adafite Ikinyarwanda. Ariko robo, mu buryo busanzwe, ni imashini iri programmed cyangwa se uprograma, noneho ukayiha amabwiriza ikagira task cyangwa se igikorwa ijya gukemura. Izo dukoresha ahangaha rero ntabwo ari robo zisanzwe nk'uko tubona robo ishobora gufata amacupa ikayapfundikira. Kubera turi ari abana bato barimo kuzikoresha, dukoresha robo zisanzwe, dukoresha ibyo bita Lego parts. Donc ni udukoresho turi twa plastique tuva muri Denmark dukoresha. Utwo dukoresho abana baratwubakisha, bakatwubakisha robo. Muri robo haba harimo icyo twita hub, ni nka servo ya iyo robot. Noneho barangiza bagaprograma robo, yarangiza bakayiha task ijya gukora, iyo task ikayirangiza ikayikora. Ubwo rero ni robo zikoreshwa n'abana batoya, ariko intego tuba dufite ni ukugira ngo bazubake na robo nini zishobora gukora ibikorwa byiza, bishobora gukemura bimwe mu bibazo isi irimo guhangana nabyo. Waje hano muri Amerika urangaje imbere abana utoza. Yego. Ishusho noneho y'irushanwa mwajemo, uko ryari ryifashe, uko ryatangiye n'uko ryarangiye. Ishusho y'irushanwa ukuntu yari imeze, irushanwa ryari rimeze neza cyane, kuko hari ibihugu bigiye bitandukanye. Urumva twari ibihugu byo muri Afurika, muri Asia, mu Burayi ndetse no muri Amerika. Hari amatimu menshi. Rino rushanwa ryari rigizwe n'amatimu 152. Twari turimo rya First Lego League. Hari amarushanwa agera muri ane. Hari irushanwa ryitwa Fast Lego League, ari naryo twari turimo. Hari irindi bita Fast Lego League Explorer, hari irindi bita Fast Tech Challenge, hari n'irindi ryitwa Fast Robotics Competition. Iryo twari turimo rero ryari rifite amatimu 152, ryitwa Fast Lego League Challenge. Ni irushanwa ubona rishimishije, kuko nk'uko nabivuze ryari ririmo amakipe aturutse mu bihugu byinshi bitandukanye. Abanyeshuri bagerageje guhura n'abandi bagira icyo babigiraho. Nk'uko twebwe mu Rwanda twari turitangiye umwaka washize, muri uno mwaka rero ni ubwa kabiri twari twitabiriye rino rushanwa. Ni irushanwa ryagenze neza. Ahangaha tugitangira twaraje dusanga hari ibyo bakoze, natwe ibyo tutari twakoze tutari twakoreye ku gihe babiduha ari ku wa gatanu. Tubikora neza, rigizwe n'ibice bine. Igice kimwe bakita robot game, ikindi gice bakakita robot design, aho abana bafata robo bakayubaka, bakareba ibikoresho bashobora gukoresha kugira ngo iyo robo ibashe gukemura ibibazo cyangwa se ibashe kwakomplishinga missions zihari. Ubwo barabikoze byose, twabikoze kwa gatanu. Dukora icyo twita robot game, robot design, tuna presentinga innovation project yacu. Abana bajya imbere y'abajaji ba presenting innovation project yabo, bayi presentinga neza cyane, ubona nta bwoba, bari confident. Barangije ba presentinga n'icyo bita core values. Rero nk'uko nabivuze, uyu munsi ryasojwe aho hatanzwe ibihembo ku makipe yarushanyijwe kandi ya performance neza. Rero ntabwo bahemba ngo bavuge ngo buri timu ngo uyu munsi ngo timu yabaye ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, ya kane kugeza ku ya nyuma, ahubwo bavuga timu nkeya zabashe guhiga izindi. Izindi bavuze niba izindi zisigaye ntibavuge umwanya zagize. Nuko irushanwa rirangiye, ariko icyo tubona ni uko rishimishije abana kandi babashije kwigiramo byinshi ku yandi matimu yaturutse mu bihugu byinshi bitandukanye. Icyo ngicyo cyari ikibazo cyanjye gikurikiyeho. Icyo bigiyemo iki? Ubumenyi batahanye uvuga ati bazabukoresha no mu yandi marushanwa ari imbere cyangwa se mu bindi bikorwa byabo bageze mu gihugu,
niki bize ku buryo uvuga ati nk'umutoza twaje ahangaha guhatana ariko turanize? Yego, hari icyo bigiyemo cyane gikomeye cyane. Hari amarobo babonye atandukanye na robo bari bubatse. Urumva nk'abantu bamaze imyaka 20 mu irushanwa, uburyo robo yabo imeze itandukanye na robo y'abantu bamaze imyaka 2. Hari uburyo rero bize kubaka robo, hari uburyo bize gukodinga, hari uburyo bize gupresentinga project, bakareba project abandi bakoze bakabasha kuziga kugira ngo bamenye, bagire ubumenyi babona abandi bakoresheje bo batari barigeze bakoresha. Bize kandi hari ikindi bize imico y'ahandi, bagerageje gusangiza abandi imico yabo, nabo babasangiza imico yabo, bagerageza kwiga uburyo bashobora kubana n'abandi baturutse mu bihugu byinshi bitandukanye, kandi bakagira uburyo ki bashobora gusharinga ubumenyi, uburyo buri muntu wese uri aha ngaha ibyo abo muri Brezil bakora n'uwo mu Rwanda abasha kubikora nta mananiza arimo. Elias Gatete, umutoza w'ikipe yavuye mu Rwanda mu bintu bya robo, nawe nguhaye ikaze cyane ku ijwi ry'Amerika. Urakoze cyane. Mugenzi wawe Jeremy anyuriyemo muri make uko irushanwa ryagenze n'uko abana bitwaye, ariko nagira ngo nanone nkubaze wowe mutoza abana, ariko mutoza abana bize kugira ngo bige gukora ibintu by'amarobo, bahera kuki bagomba kuba bafite ubumenyi bungana gute kugira ngo mubone ko ari ngombwa ko bashobora kuba bakwiga ibintu by'amarobo nk'ibi ngibi bakabyumva? Murakoze. Mu by'ukuri abana dufasha buri munsi muri bijyanye na robotics ni abana batoya bafite hagati biva ku myaka 9 kugera kuri 16, ariko abo dufite twebwe ubu ngubu ni abiga muri Orevo muri Troncome, ufite imyaka myinshi afite 17, 16, abandi bafite 14 na 15. Abo bana rero ikintu bisaba kugira ngo batangire bajye muri competition nk'abatoza, ikintu tubafasha ni ukubaha umwanya tukabayobora mu bijyanye na research, ibyo bakora coding ko ni kimwe mu gice gikomeye, tukabafasha muri ibyo bya kubaka icyo twita attachment, ni ibice bagenda bafata bagashyira kuri robo kugira ngo ize kubasha gukora ibyo bayitumye. Hari icyo twita mat bakiniraho, icyo kiba kiriho ama missions, hanyuma rero iyo bamaze guprograma bagashyiraho izo attachments bakora rani, ari bakora ubundi minota 2 n'amasegonda 30 kugira ngo iyo niyo timing yo kugira ngo misiyo bafite kuri mat zose zibe zirangiye. Ikintu bakora rero bamaze kubaka ayo attachments bagenda bakora trial, bakora bareseya bakareba niba iyo misiyo ya mbere ikunda, aricyo twita rani. Rani tuba dufite parte 2 za meza, ibice 2, igice kimwe kikaba kiriho abo twita abaronshas 2, ikindi gice kikaba kiriho abandi 2, hanyuma icyo twita rani ni ukuvuga ngo bateretse robo mu gice kimwe ku ruhande rumwe, bayihaye misiyo bitewe n'uko bagiye bakodinga, bayibwiye ko igomba gukora yenda misiyo ya 4 n'iya 6 n'iya 7, hanyuma igasubira muri launch area. Launch area ni hahandi bayitereka, hari ikibuga bayiterekamo, hari abitagomba kurenga mbere yuko ijya gutangira gukora ayo mamisiyo. Hanyuma ushobora gusanga nka misiyo bafite kugira ngo zirangire bakora nka launch enye, icyangombwa ni uko izo launch ziba zitagomba kujya nyuma ya minota 2 n'igice. Iyo minota 2 n'igice irangiye, tubara countdown 2:33:29 kugeza igihe iyo bibaye 0 itararangiza misiyo bayihaye, barayifata ubwo bakabara amanota mwamaze gukora muri icyo gihe cy'iminota 2:33. Wakomeje kuvuga ijambo misiyo ni nk'ubutumwa muziha cyangwa se ikintu mwifuza ko izo robo zikora zikarangiza, ushobora kuduha nk'urugero rumwe rw'ubutumwa muba mwahaye izo robo kugira ngo izo robo kugira ngo zirangize? Nk'uko nahoze mbivuga, hari amamisiyo atandukanye, abari kuri iyo mat, abari fixed, baba barayafixinze kuri iyo mat ku buryo robo n'ibivuye hano ishobora kugenda santimetero 40 wayerekeje nyine aho igomba gukora ya misiyo, ni akantu kaba gateretse kuri mat
ugasanga wenda ari nko kuzamura, hari izo misiyo ziba ziteretse zifikisinze, hanyuma ukaba ari niba ari ukuzamura cyangwa ukaraga bikagera mu ibara runaka ukabona amanota, nimba ari ukwigiza inyuma, niba ari uku hari n'igihe cyo gucana amatara ukajyana robo yawe na attachment, hanyuma ikaba yagenda igakurura, hanyuma itara rikihindukiza right, ugenda nk'igihe nk'ibi by'amaferuje ikagenda igataninga ku buryo haza ibara ry'umutuku cyangwa iry'icyatsi bitewe n'icyo misiyo wayihaye. Izo rero ni zimwe muri misiyo ziba ziri kuri iyo mat, ku buryo iyo utumye iyo robo igenda, niba ari ugukaraga, nimba ari ukwegura, nimba ari ugusunika, hanyuma byakora robo yakora icyo washakaga ukabonye amanota. Buri misiyo igiye ifite amanota runaka bagenda bateranya, bakinira ku manota 550, niyo highest score, amanota menshi ni 550, ushobora kugira 420, ushobora kugira 390, hanyuma bakabibara muri ya minota 2:30. Iyo ishize utari yarangiza misiyo zose, ubwo biba birangiye, babara ayo wakoze, robo bakayifata, hanyuma bakareba kuri 550 nabashije gukora angahe. Nk'abana bari mu kigero cyabo ngabo mwazanye muri aya marushanwa bari mu Rwanda cyangwa se Burundi, aho batwumvira, buri umwe wese ubungubu ari kwibaza ibyo bintu bya robo, akabihuza n'amasomo biga mu ishuri muri turankomi ni kwambwiye, n'ahe masomo biga mu ishuri abafasha gusobanukirwa neza n'ibi bintu uri kumbwira, ni imibare, ni fizike, ni amasomo abafasha kumva neza ibyo bya robo biga mu ishuri ku buryo babihuza n'ayahe? Aya masomo abasha kubafasha muri ibi bijyanye na robo, icya mbere harimo ICT, ikoranabuhanga. Iyo barimo baprograma bakoresha imashini, hari porogaramu bakoresha binjiramo bakajya bareba ese iyi robo ko nshaka ko igenda 20 cm yarangiza igahindukira, icyo twita turning, ndayikoresha gute, muri programming ndabikora gute ku buryo nigenda 20 cm iri buhite yerekera aho igomba gukora iyo misiyo. Kuko no misiyo ziba ziri fixed kuri mati, ugomba kuyiprograma ku buryo igenda straight, igenda mu murongo ugororotse, niba nta obstacle iri buhure nayo, hanyuma yagera aho ibona obstacle ukayiha gahunda yo kuri buyikatire, uko iyi ikagonga nabyo amanota urayabura. Icya mbere rero isomo rya mbere bafasha ni ICT, ikoranabuhanga. Ikindi kibafasha ni imibare, kuko n'ubundi bijyanye na icyo twita STEM, ni science ni general, harimo iyo mibare, hakabamo other science subjects. Ibyo by'imibare bibafasha kureba robo yanjye n'injyana kugira ngo ijye gukora misiyo iri mu nguni irakata kuri angle ya dogere zingahe, kuko ibyo byose ni imibare. Niba uyikatishije angle ya dogere 40 n'urugero ugasanga bidahura, ukabona ntago iri bujyaho wayitumye, uraza kongera iyo angle, uraza kongera iyo nguni kugira ngo ize kubasha kugera kuri ya misiyo wayitumye. ICT irabafasha rero n'imibare ikabafasha, iyo ugerageje kubihuza usanga ari byo bituma abana bakora iyo programming, hanyuma na za misiyo ziri ku mamati ziri ku meza aho bakinira ugasanga babaye successful. Mu kanya ndi kuvugana na mugenzi wawe Jeremy, yambwiye icyo mwigiye mu irushanwa bizabafasha nimugera mu Rwanda. Mwebwe ahangaha mwe muri irushanwa ahangaha muri Houston, ni iki abandi bana bigiye kuba mwatoje ku buryo nabo bavuga bati ahantu twe turi hari abana bo mu Rwanda bari baje twabonye bazi cyangwa se bafite ubumenyi bwihariye, ni iki mwebwe mwabigishije ku buryo umunsi mwumva mutewe ishema n'uko muri mu butumwa bw'igihugu? Njyewe ikintu cyantangaje cyane guhuraga n'aba mu yandi makipe, ukabona barishimye, bishimiye ko ikipe yo mu Rwanda yaje, ukabona rwose abantu bose bari basa nk'aho badutegereje, natwe bikadutangaza. Uwo wagerageza kubaza rero mubaza uti se mwari mudutegereje iki, se mwumvaga bimeze bite, kumva ngo ikipe yo mu Rwanda iri mu nzira, dusa nk'aho twahageze dukerewe gatoya, ariko nta kintu byahungabanyije gikomeye. Wagerageza kuvugana nabo rero ukumva ko bategereje abanyarwanda, cya gihugu kirimo kitera imbere, urabona ibi byose bya ICT emerging technology, ibi ni ibintu birimo kuza bishyashya mu mashuri,
ukumva ko byanga bikunda igihugu kirimo gitera imbere muri ubwo buryo mu buryo bumwe cyangwa ubundi, banashaka kumenya ese ibintu bya robo nabo byageze iwabo, ese barabikora ku ruhe rwego, ese umuco wo mu Rwanda umeze gute, ese turabigiraho iki. Ariko igikomeye abana bacu babona ko barisanzuye, baravuga rwose ubona nta kibazo bafite, kuko babonaga n'aba judges batangaye bakavuga oh this is Rwanda, ukabona ko bose bari excited. Rero mpamya ko ikijyanye hari kuba values bagenda bevariwa mu buryo butandukanye, hari uburyo abana bakorabora n'abandi, uburyo bi exchanging ideas, kubabaza se irobo yanyu uko tureba, kuko ziba zitandukanye ku kimwe i designinze muri ubu buryo. Ushobora kubona robo imwe ugasanga itandukanye n'indi, ugasanga itandukanye n'indi. Uko kuntu abana rero bicara bakaba bafata robo yabo bakayikora mu buryo bicaye bakumvikanaho, nabyo ubona baragiye abandi basa nkaho batangarira ubwo buryo abana bacu bagiye babikora. Ukabona ko buri timu yagiye igira icyo yigira ku zindi mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko nk'itimu yacu uburyo robo yacu imeze iri compact, abantu babonaga ko babitangarira, ukabona ko rwose ni ikintu gishobora kuba batwigiyeho. Imbogamizi rero mwahuye nazo wenda ni ziretse kuba wenda mwarakererewe nk'ibibazo cyangwa se imbogamizi mwa mwarahuye nazo muri iri rushanwa, ku buryo iyo zitaza kubaho wenda mwari gukora neza kurushaho nizihe? Bagiye bafata amakipe atatu bakayagrupa bakayashyira hamwe. Ayo makipe atatu yaje gukora nka demonstration, niko navuga amakipe atatu akihuza akora demonstration. Kubera ko rero ubwa mbere twari duparticipiye kuri uru rwego, bisa nk'aho byatugoye twageza aho twagomba gukorera turi kumwe n'andi matimu badushyize hamwe muri group, ukabona ko rwose kubera ari ubwa mbere harimo imbogamizi z'uko ntabwo tumenyereye, ntabwo tuzi ibyo tugiye gukora neza ngo tube tubimetiriza. Ako kantu kabaye nk'imbogamizi ku buryo noneho tuba dusa nk'aho ari natwe banatangiriyeho gukina, kuko bakina mu maround, ntabwo amatebo aba ahagije ku buryo bavuga ngo birakorerwa icyarimwe bihite birangira. Bafata nk'amagurupe wenda urumva amakipe atatu, ikipe eshatu zigakora gurupe ya mbere, izindi eshatu zigakora gurupe ya kabiri, gutyo gutyo. Bagafata rero wenda nk'amagurupe umunani bitewe n'uko hari amatebo umunani, ayo magurupe akabanza agakora demonstration. Mu gitondo rero bisa nk'aho byatugoye cyane, kandi biba biri ku gihe, nta mwanya wo kujya gukora practice ufite. Ni ukuvuga ngo iyo bakubwiye ngo isaha irageze muragenda mugafata robo yanyu n'ikipe babashyize hamwe mukagenda mugahita mujya gukora demonstration. Bisa nk'aho rero byatugoye cyane nk'abantu baparticipye bwa mbere kuri uru rwego. Ni imwe mu mbogamizi mbona twagize, ariko nabyo twize twavanyemo amasomo. Amazina yanjye ni Nsabimana Ketina, niga mu mwaka wa gatatu, nkaba niga ku kigo cyitwa College de Christ Elwa. Amerika wayibonye gute Ketina? Amerika nayibonye ari nziza cyane, nyine ni nziza cyane, ifite abantu bafite umutima mwiza cyane, hari ahantu ho gutembera henshi cyane, nyine ni heza pe. Ntabwo urabona umwanya wo gutembera ariko umaze iminsi uri uhuze mu marushanwa? Yego, twari nyine tumarushanwa turi gukora cyane, ariko nabwo nka nimugoroba twagiraga nk'igihe tugasohoka nyine kugira ngo tubashe kuruhuka mu mutwe, twakoze cyane. Iri rushanwa wajemo hano muri Amerika ni irushanwa ryo gukora bya robo no kuziha ubutumwa, waribonye gute? Irushanwa najemo naribonye nyine ntabwo naribonye nk'ibintu bidasanzwe cyane, kuko nari nsanzwe mbizi, ariko byari byiza nabyo. Byari birimo ubumenyi bwinshi bwo kwigiramo, hari harimo abajajezi bagiye batwunga ubumenyi bigiye butandukanye nari nsanzwe nzi ko bitandukanye no mu Rwanda. Byo nahise ko nyine nasizeyo ukuntu batujajinze ukuntu batujajinze muri Texas biratandukanye, kuko mu Rwanda nyine urumva hari ukuntu nyine batujajinze byari bitandukanye ko twasanze muri Texas, kuko muri Texas batubajije ibibazo batatubajije mu Rwanda tutari twiteguye. Nk'abandi bana wenda mukora bimwe ariko bo batabashije kubona amahirwe yo kuza, ni iki wababwira kugira ngo nabo mu gihe bazaba bahawe amahirwe nk'aya ngaya kujya mu marushanwa nk'aya bazabiteguye? Ikintu nababwira ni ukuzirinda nyine ubwoba, ibintu birasanzwe, nta kintu nyine kirenze. Uraza hano nyine ukisanzura, nk'uko ubumenyi ni nko kuza ukiga bisanzwe, ukaza nimba urugero ugiye gukora robot game, ugiye gukoresha robo yawe ukabikora nyine ufite
confidence wi ufite icyizere muri wowe. Ntugende kwa kundi usanga umuntu afite ubwoba n'ibiki ngo hari akazi hanze ngo yaturusha. Oya, wowe ugende nk'umuntu ugiye kunguka ubumenyi, ugende wishimye, werekane nyine ko ufite wishimiye igihugu cyawe kandi ufite nyine icyizere muri wowe. Amarushanwa nk'aya ngaya yo kuri urwo rwego kuki ari ngombwa kuri wowe? Impamvu ni ngombwa kuri njyewe atuma nunguka ubumenyi butari nyine bwo mu buzima busanzwe ndetse no mu masomo yanjye, mbasha no gutsinda amasomo yanjye. Mugira nk'uko abakoci bari bakubwiye bidufasha mu masomo yacu nyine twiga muri buri munsi nka mate na siyanse. Ubu ngubu mbasha nyine mate narayimenye, ntabwo nasanzwe nzi mate cyane wenda sinabeshya, ariko nyine ubu ngubu aya marushanwa nagiyemo yatumye mate nyumva neza. Amarushanwa nabwo ari ngombwa kubera ko utuma wiga ibintu nyine ubuzima bwo hanze, uri kumwe na timu yawe ubasha kugenda ubamenya, ukagenda nyine uganira nabo, bigatuma wiga ukuntu ubasha nyine kuba muri sosiyete. Nitwa Munyahindi Sugira Dive, niga muri Collège de Christ Roi, nkaba mfite imyaka 16. Uwitabiriye nawe ano marushanwa, iri rushanwa waribonye gute, waryigiyemo iki? Iri rushanwa nabasanze ari irushanwa ryiza cyane. Mu bintu nigiyemo nize yuko hashobora kuba hariho ibibazo byinshi bitandukanye muri ino si turimo mu buzima busanzwe. Mushobora guhura n'ikibazo kimwe gusa, abantu uko bagenda baba bafite imico itandukanye, bafite uburyo bitwara mu bibazo mu buryo butandukanye. Mwese mushobora guhura n'ikibazo kimwe gusa mukagira uburyo butandukanye mwese mushaka igisubizo. Ibyo bikagaragaza yuko abantu bo mu bihugu bigiye bitandukanye bafite uburyo bwabo bakemura ibibazo, gusa bashyize hamwe babona uburyo burenzeho bwo kubona ibisubizo ku bibazo biri muri ino si turimo. Ibintu bya Nobo kubikora cyangwa se nk'ibingibi mwajemo kumva ubikunze, byatangiye ryari kuzamo? Kumva bino bintu mbikunze, navuga ko byatangiye igihe yari ije mu kigo cyacu, ariko n'ibintu byerekeranye na programming nahoze mbikunda kuva kera nkiri umwana nyine. Uko ugenda ubibona abantu babikora mu mafilime, ubona ari ibintu bishimishije, ubona ari ibintu nyine nawe ubwo wakwifuza gukora. Mbonye bino bintu bya robotics bije mu mashuri, ku bwanjye navuze ngo aya mahirwe ntabwo natuma ncika, rero ndayafatirana nyabyaza umusaruro. Ubihuza gute n'ibyo wiga? Ni ayahe masomo ukunda cyane cyangwa se ni ayahe utsinda cyane, ku buryo wumva mu kuyakunda cyangwa se mu kuyatsinda hari icyo bikongerera kugira ngo ibyo ukora bya robo wumve ubikoze noneho nizeye ko ibyo ushaka kugeraho bizagerwaho? Njyewe amasomo nkunda cyane n'amasomo natoye nziga muri superiere ko ndi mu wa gatatu, natoye MPC. Ubwo urumva hazamo computer, hakazamo na physique na mate, kandi tugasanga ayo masomo nanone agaruka muri ino bintu bya robotics. Bivuze ngo rero kuba birimo biratuma ngira ubumenyi buri basic ku buryo buzamfasha no gukomeza ninjya muri superiere, bikamfasha nyine bigatuma ninjya kwiga muri superiere nzamfite byibuza ubumenyi ufite ahantu bugeze ku kigero kiri hejuru, ku buryo kwiga bizaba binyoroheye no kuzajya muri kariyeri yanjye bizaba ari ibintu nyine biri ku murongo. Mu bana mwahatanaga bavuye mu bindi bihugu, hari nk'uwo wigeze kubona akavuga ati uyu nguyu ndabona afite ikintu namwigiraho, ukumva ufite ishyaka ryo kumera nk'uko kugira ubumenyi nk'ubwo agezeho? Mu bantu twahatanye bari bafite ubumenyi bwinshi kandi bugiye buri mu bintu bitandukanye, hari abafite ubumenyi buri hejuru mu bintu byerekeye na innovation project, uburyo barenje inzu ibintu byabo, uburyo bipanze ukabona ari ibintu byiza nayakifuza kugira. Gusa hari team twakoranye bari bafite programming skills ziri hejuru, ku buryo nanjye ubwanjye nabonye nkavuga ati ibi ni ibintu nanjye ubwanjye nkeneye kwiga nkabimenya, kugira ngo ubumenyi bwanjye bwo guprograma bwiyongere bugere ku kigero kiri hejuru, kuko nabonye ko hari ikintu bandusha kandi banagerageje kunyereka bo aho babyigiye nyine ku website bakoresheje. Nanjye ubwo nitugaruka mu gihugu nzakomeza nige. Nitwa Ose Sonia, niga mu mwaka wa gatatu muri Koleji ya Kristo Umwami. Urakoze cyane kuba uvuganye n'ijwi rya Amerika, ndetse ngo uhaye n'ikaze. Aya marushanwa wajemo wayungukiyemo iki? Aya marushanwa najemo nayungukiyemo ubumenyi buhambaye, nize uko na presentinga umushinga neza, niga kubana n'abandi, niga nanone niga uko wavugana n'abandi bantu batandukanye nyine mudahuje igihugu, ukigira byinshi kuri bo bakakwigisha wenda ibyinshi mwebwe mutari muzi, wenda nk'iyo
uko amarobo bayubatse, wenda ukareba nimba hari ikindi kintu wahinduraho. Nicyo wabonye wahindura ku byo wari usanzwe uzi? Ikintu nabonye nahinduraho wenda ni gukaza imyitozo bijyanye nyine n'uko tugomba gukora, tugakora shyiramo imbaraga nyinshi cyane. Bino wajemo aya no marushanwa wajemo iyo uyahuje n'ibintu biga mu ishuri imibare, navuganye n'abatoza bawe bavuga ko bifite aho bihuriye n'imibare ndetse n'ibintu bya ICT ari byo by'ikoranabuhanga, ubihuza gute, ubikunda ku ruhe rwego? Bihuza cyane kuko nko mu gukoresha nyine ayo marobo biba bisaba guprogram. Ubwo rero nyine biramfasha cyane kuko iyo tugiye muri ICT ubwo rero nyine biranyorohera, ibyo bigisha nyine bihita binyorohera kubyumva cyane. Amerika wayibonye gute? Amerika nyine ni nziza cyane, yego ifite n'inzu nziza zihambaye. Byiringiro Aloyizi, niga mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye. Urakoze Aloyizi, kuki iri rushanwa ari ngombwa kuri wowe? Iri rushanwa ni ngombwa kuri njyewe, ngukiramo byinshi nyine, ubumenyi bwo kubasha kuvugana n'abandi, gukorana n'abandi, tugakorera hamwe kandi tukabasha gutekereza kure bitewe n'ibyo tuba dufite gukoranye mu gihe runaka baba batugeneye. Niki cyaguteye kumva ukunze ibintu bya robo? Mu busanzwe njye nisanga mu bintu bya siyanse, njye no mu bintu by'amarobo, naho nsanga harimo siyanse, imibare nayo nkumva ndayikunda kandi nifuza kubishyira mu buzima busanzwe nkajya mbikoresha mu buzima bwanjye bwa buri munsi nkoresheje ibintu by'amarobo. Wumva abandi bana bari mu kigero cyanyu batabikora barahombye iki? Abana tungana bari mu kigero cyacu batabikora nakabaye mbashishikariza kubikora kuko ni ibintu byiza, bituma mubasha gukorera hamwe mukisanzuranaho, mukagira ubwenge muri siyanse na tekinoloji kuko nibyo muri iki gihe tubona byigarurira isi nyine, tukajya tugendana n'ibihe nyine. Mwageze hano kuwa kane cyangwa kuwa gatanu, muzasubira mu Rwanda ejo. Ntabwo mwabonye umwanya wo gutembera hanze, ariko wenda aho ubashije kuraranganya amaso warebye ikirere cy'Amerika. Sinzi niba ari ubwa mbere wari uhageze, ari ubwa mbere wahabonye gute? Muri Amerika mu busanzwe ni ubwa mbere nari mpageze, najyaga mpumva ni heza, haragaragara neza cyane, hari inyubako nziza zitandukanye, izo najyaga mbona zose ku mafoto narazibonye, mbona ni heza cyane, haratangaje. Abana batabashije kuza mwigana, ubutumwa ubashyiriye ni ubuhe? Ni ugukora cyane kugira ngo bagere ku ntego zabo, natwe twarakoze cyane kugeza aho igihugu cyizeye ubushobozi bwacu kikaduha amahirwe yo kujya kompita n'abandi ku rwego mpuzamahanga, tukaza hano muri Amerika. Amazina yanjye banyita Asante Kaze Chris, niga mu wa kabiri muri College de Christ Rome. Ibintu bya robo byakujemo gute? Kumva bikunze. Ibintu bya robo ahambere, kera nyine nakundaga ibintu by'amakompyuta, numva ko ibintu bya robo byamfasha kuzakora ahazaza hanjye heza no kugera ku ntego zanjye nifuza. Niki wungukiyemo wumva ko izo nzozi zawe wifuza uzazigeraho? Mbere na mbere nungutse ibintu byinshi kuri kompyuta no mu buryo bwo gukoresha ikoranabuhanga mu gukemura ibibazo twifuza, niga no ku buryo nasobanurira umushinga wanjye ku buryo wakumvwa na bose. Urakoze cyane kuba wemeye kuvugana n'ijwi rya Amerika. Ijwi rya Amerika ujya uryumva? Yego. Ni cyo kiganiro ukunda kumva ku ijwi rya Amerika? Sangira ijambo. Usangire ijambo. Yego. Diane, nawe nguhaye ikaze ku ijwi rya Amerika. Yego, murakoze namwe. Ibintu nk'ibi bya robo ntabwo bimenyerewe cyane, cyangwa ntabwo biramenyerwa ku rwego umuntu yumva robo icyo ari cyo n'icyo ikora. Leta yabahaye ubutumwa muza muyoboye ino ekipe, kuki yatekereje ko ari ngombwa kuza hano muri Amerika muri amarushanwa? Murakoze cyane. Ndahera mbishima nanjye ubwanjye kubera ko ni igitekerezo cyiza, mbikurije kuri gahunda n'ubundi leta isanzwe ifite. Gahunda dufite ni uko ibintu bya robotics ubu ngubu kugeza ubu twabikoraga bisa nk'aho biri ku ruhande y'integanyanyigisho isanzwe ihari, ariko tukaba dufite gahunda noneho yo kubyinjiza mu nteganyanyigisho.
aho abana bose bazagira ayo mahirwe yo kuzabyiga. Ni ukuvuga ngo ubu twaragerageje turebe ese abana babyifatamo gute, babyitwaramo bate, barabikunda, hanyuma tukongera tukajya tureba ese iyo bari kubyiga bari kubikora bumva babihuza n'aya masomo cyangwa bumva ari ikintu kibatwara undi mwanya kuri ya masomo basanzwe biga. Ariko ngira ngo mwagiye munabikurikirana mu biganiro byatambutse mu bavuze mbere, bagiye bagaragaza ko bibafasha ku masomo. Ibyo rero bikaduha n'icyizere cyo kuvuga ngo nitubishyira mu masomo n'abandi bana bazabikunda, cyane ko amabwiriza y'amarushanwa ni uko wenda baba ari abana 10 muri buri kipe, ariko noneho haba hari abandi bana nabo bifuza kuzamo, bigaragara ko bafite interest, bafite iyo nyota yo kugira ngo nabo bashobore gukurikira, bashobore kuba nabo muri uwo mubare w'abantu bashobora gukurikirana iby'amarobots. Rero nitubishyira mu masomo, mwagiye mwumva ko bibafasha kwiga imibare, kwiga physics, nabyo tuzashaka uburyo noneho turebe uburyo bishobora kujya mu masomo muri curriculum. Ni ukuvuga ngo hari isomo dusanzwe twigisha, ntabwo tuzarikora ngo tugire isomo rya robotics, ariko hari isomo dusanzwe twigisha dukoresheje uburyo busanzwe, wenda byo kuvuga ngo urabigisha imibare ariko ntibabone neza iyo mibare icyo ibamarira. Ariko nuzana robotics ukabibigisha ya mibare, bashobora no guhita babyumva batazi ko ari wa mubare uri kubigisha. Ni ukuvuga ngo ni uburyo bushya bwo kwigisha ya mibare ukoresheje robotics. Kuza hano rero, yego, hariho guherekeza timu y'abanyeshuri, ariko cyane cyane no kureba ese abandi bageze hehe, ese ibyo turi gutekereza birakorwa, birashoboka, tukareba se bo uko babyize, tubona ko bari ku rwego navuga ko ruri imbere rwisumbuyeho, byagenze gute, ese nabo babishyize mu nteganyanyigisho, ese babishyira ku ruhande gusa, ese opportunities bagiye babona zibafasha kugera ku rwego bagezeho ni izihe, kugira ngo natwe tubyigireho, hanyuma noneho natwe tube twabikora, ariko tutabikorera ku bantu bamwe, ku mashuri amwe twahisemo, ahubwo tubikore ku mashuri yose, bise nk'aho bibaye nyine nk'amasomo nk'uko n'andi masomo yose yigishwa cyangwa yigwa mu mashuri yacu. Iyi gahunda ubundi mu mashuri uretse muri Kristu wa ahandi hari iyi gahunda ni hehe mu yandi mashuri mu Rwanda? Dufite amashuri kugeza ubu ngubu ageza ku ijana, arimo amashuri abanza, harimo amashuri yisumbuye, arimo amashuri ya leta n'atari n'amashuri ari private. So ni ukuvuga ngo rero mu by'ukuri ni amashuri ijana, buri no kugira amashuri ijana byatumye dushobora kugera kuri iri rushanwa, kubera ko tudafite amakipi agera ku ijana ntabwo tuba twemerewe ubundi kuba twagera ahangaha. So rero amahirwe n'ibintu binatangaza abantu, ni ukuvuga ngo mu myaka 2 gusa robotics igeze ku mashuri mu Rwanda, amashuri ijana yose twashoboye kuyageraho, kandi tugahita tuza muri iri rushanwa mpuzamahanga ryo kuri uru rwego, ari nabyo abantu benshi wabonaga ko byabashimishaga, bakumva yuko babonaga ko dufite rwose ishyaka ryo kugira ngo tube twakoresha iryo robotics mu mashuri yacu. Rero ni ijana yose hamwe, sinzi ko wenda nayavuga yose ariko Ntabwo ari ngombwa ahubwo ubwo ikibazo cy'amatsiko, kuki Kristu wa ari bo bonyine batoranijwe kuza mu mashuri yose ijana uri kuvuga? ubundi haza hano aya marushanwa mpuzamahanga abera hano Houston, ubundi yitabirwa n'amashuri yabaye aya mbere iwabo. Rero natwe uko twabikoze, twabanje guhugura abanyeshuri n'abarimu, abacoaches, kugira ngo bashobore gukomeza gukurikirana abanyeshuri, tubashakira ibikoresho, ibyo ngibyo by'amarobots turiya twa Lego kits bagenda bakoresha, tukabigisha n'uburyo babikoresha. Bageze aho tujya natwe dukora amarushanwa ku rwego rw'intara, ni ukuvuga ngo mu majyepfo, amashuri yo mu majyepfo yose yarahuye ahurizwa hamwe, noneho nabo bakora nk'uko twabikoze hano, no mu majyaruguru bigenda gutyo, mu burasirazuba, burengerazuba no mu mujyi wa Kigali. Noneho dufata amashuri yagiye aba ya atanu ya mbere muri buri ntara, nayo turayahuza ku rwego rw'igihugu. Rero Christopher niyo yatsinze rero ayo marushanwa ku rwego rw'igihugu, akaba ariyo mpamvu rero nayo yashoboye kuba yaza ahangaha muri Amerika.
Diane Uwasenga waje mu butumwa bwa leta uyoboye ikipe yavuye mu Rwanda mu marushanwa muri Amerika. Uretse kuba waraje mu butumwa, ubundi butumwa utahanye uvana hano muri Amerika ujyanye mu Rwanda ni ubuhe? Ubundi butumwa ni uko amarushanwa nk'aya natwe dushaka ko twayazayageza mu Rwanda, tukumva yuko natwe urumva nakubwiye ko twakoze aya marushanwa ku rwego rw'igihugu, aho twatumiye amashuri yo mu Rwanda gusa akaba ariyo yaje. Dusa nk'aho twabigerageje, ariko mu by'ukuri nubwo hari hajemo amashuri yo hanze y'u Rwanda, ko nk'ubushize twakiriye amashuri agera kuri atatu yavuye muri Nigeria n'andi yo muri Botswana n'irindi tsinda rimwe ryo muri Uganda. Abo ngabo nabo batumye tugira ishusho yo kuvuga ko nitubatumira, kuko abo ngabo bo babaye interested bakavuga ati ariko uwatugeza no mu Rwanda natwe tukareba uko bimera, bakavuga ati niyo mutaduha ibihembo ariko tukaza n'abana bacu bagahura nabo tukareba ko natwe twashobora kumva yuko turi mu marushanwa, mbese ari ku rundi rwego. Rero twaje n'ahangaha kureba ese bigenda gute kugira ngo batumire, bigenda gute kugira ngo andi mashuri cyangwa se andi matsinda nayo yitabire. Noneho natwe ese bisaba iki, aho bategurira haba hameze gute, bagendera kuki, kugira ngo turebe ko natwe umwaka utaha dushobora kubazana akazabera i Kigali. Ubwo rero niwo murongo dufite, niwo nicyo cyifuzo, nicyo dushaka kugeraho. Twarebye uburyo bitegurwa, natwe tukaba twumva yuko aya marushanwa twari yategura mu Rwanda, cyane ko nabyo biba bifite icyo bivuze, nuvuga ngo tuba tugaragaza natwe ubwacu ko natwe tubishoboye kandi dushobora no kubakira, ariko noneho tukagira n'amahirwe yo kugira ngo nabo nibaza no mu Rwanda baze banasangize n'abandi bose batashoboye kugira amahirwe yo kuba bagira hano. Na kuko nkuko mwarimu bivuze se kuki ari Christopher gusa ryaje ishuri rya Christopher, ariko noneho nabo bo hanze nibaza nabo bazaba bagira amahirwe yo kugira ngo rusangize noneho n'abandi n'andi mashuri azaba ari mu Rwanda. Diane Uwasenga waje uhagarariye ikipe y'u Rwanda mu marushanwa yaberaga hano i Houston muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, wowe n'ikipe yose ndabashimiye kuba mwemeye kuvugana n'Ijwi rya Amerika. Murakoze cyane.